The Zoom TV 24. Akinjira ngo nibisanzwe ni The Zoom TV ukurikiye ni muri wa mwanya wacu wa Zoom Star ho tugenda tuganira n'ibyamamare bitandukanye bitubwira byinshi ku buzima bwabo byinshi muba mufite amatsiko yo kugenda mumenya ugendire mera gaeta ushobora gukora subscribe kugira ngo uje uba uwa mbere ugirwaho n'ama video atandukanye The Zoom TV tuba twaguteguriye ndi kumwe n'umukinnyi wa filme ukomeye kumwe n'umukinnyi wa filime mwagiye mumenya muri filime kuri ubu ngubu bigezweho ya Papa Sava agiye kugenda atubwira byinshi kuri we kugira ngo mwakurikirane ikiganiro mukamenya byinshi kuri Mama Sava ukunzwe cyane muri iyi minsi n'abantu benshi n'ibisanzwe ngende remera gahita mugiye kubana muri iki kiganiro kora subscribe kugira ngo tudukurikirane umunsi ku munsi amakuru yawe kugira ngo watangira wibwira abantu badukurikiye nitwa Analisa Umunyana ariko ubu nafashe akazi nakitwa Analisa ni ko kazi nahisemo ko kujya nkoresha muri industry yacu kandi umukinnyi wa filime mu Rwanda maze kumenyekana nka Mama Sava cyangwa se Mama Patrick muri Sevuko ndi umwana w'ibisanzwe mfite abana babiri ngira ngo ku bwanjye ntangiye kukubona muri film industry vuba wenda watangiye umwuga wo gukina filime ryari ubu nsa naho mbara ko maze umwaka umwe muri sinema kuko ariko n'ubundi ni umwaka maze umwaka umwe muri sinema natangiriye muri Seburikoko maze kugaragara mu mafilime atandukanye ariko filime natangiriyemo bwa mbere ni Seburikoko nayo igaragariyemo muri 2017 wenda urumekereza ko wagaragaye muri Seburikoko n'ubundi ari umumama ya urumva ni ibintu wakunze kuva kera cyangwa ni ibintu byakugwiririye kugira ngo wisange uri umukinnyi wa filime ntabwo nari narigeze ntekereza ko nshobora kuba umukinnyi wa filime gusa narabikundaga numvaga igihe kimwe nshobora kuzabikora ariko numva si ibintu biri hafi yanjye nshobora kuzajya kuvuga ariko ku bw'amahirwe nyine mbona nisanzemo ngira amahirwe mbona hari umuryango ufungutse nshobora kwinjira nkajya muri sinema ninjiye muri sinema mbona ndabikunze mbona ni byiza numva nabikoramo nta kibazo nahisemo kubigira akazi kanjye wenda abantu benshi bagira inzozi zo kuzakora ikintu ariko ugasanga bahuye n'inzitizi zitabafasha gukora icyo kintu bakunda wowe ni ayahe mahirwe wagize se cyangwa niki cyagufashije kubigeraho njyewe njya gutangira gukina filime ni ibintu ntigeze ntekereza cyangwa planning mvuga ngo nzajya kubisaba umuntu bigeze gucisha itangaza ahantu hari indi muri group imwe ya WhatsApp baravuga ngo abantu bashaka kugaragara imbere ya kamera bwa mbere muri Seburikoko mushobora kuza nanjye nagiye mu gutyo ngize amahirwe nyagira ngenda umufigira n'ubundi mbona bampaye script ndi gusoma nsomye script neza rero bahita bamporeye niko ninjiye muri sinema nuko nisanze ya umugabo wawe ngira ngo n'ubusanzwe wenda mwarabana abyakira ute kuba uyu munsi noneho uri umukinnyi wa filime uri umusta uzwi n'abantu benshi ntabwo byigeze bimubangamira ntabwo arabishyigikira aranshyigikira mu kazi kanjye ampa umwanya akampa ibitekerezo ubona ko nta kibazo bimutera kuko njye no kubyinjiramo nigeze kumubwira ko dukunda ariko ntafite uko nabyinjiramo ugize amahirwe yo kubyinjiramo rero aranshyigikira wenda umwana we mukuru afite imyaka ingahe afite imyaka itanu wenda abyakira ute kukubona kuri televiziyo uri gukina akana kanjye ariko karasekeje kuko ntabwo kajya kanampamagara ngo mu izina ryako mama runaka arambwira ngo ati Mama Sava abantu benshi bamaze kujya banyita Mama Sava na papa wanjye anyita Mama Sava na mama wanjye anyita Mama Sava urumva ni izina rimaze kumfata ni ukuvuga wabyakiriye ute hari igihe umuntu aba afite inzozi wenda zo kuzakora ikintu ariko ntabwo biba byoroshye nta muntu bijya byorohera usibye hamwe na bamwe wenda bigwirira ariko umuntu ushaka kuzagera ku kintu ntabwo bimworohera wabyakiriye ute kwisanga noneho nyuma yo kuba utangiye gukina filime noneho ukanisanga izina ryawe rihimbaza ni ikintu nakiriye ndanagikomeza cyane kuko niba narigeze kubikunda mu byumvikana byo iyo ngira amahirwe yo kubigira nagombaga kubifata nkabikomeza maze kubona ko binjiye muri sinema nahise nsa n'uhagarika ibintu byose nakoraga
mfata umwanzuro ndavuga nti okay reka noneho umwanya wanjye muri sinema kuko mbona yuko kaba akazi kanjye kantunze kandi kakaba izina ryanjye nshaka koreza ni ukuvuga ubona sinema ni ikintu gishobora gutunga ugikora ku buryo wumvishe yuko uhagaritse akazi kose ugiye gukora sinema cyangwa wumvishe yuko ukeneye kubiha umwanya ukabyubaka kugira ngo wenda mu minsi iza bizagutunga nk'ibisanzwe ikintu cyose wahaye umwanya ikintu cyose washyizeho umutima kigira inyungu buriya iyo ufashe umwanzuro ukavuga ngo ngiye kuba umucuruzi w'imyembe ku gataka ukabiha umwanya ukabiha igihe cyawe uko bisa kose biragutunga niyo mpamvu ikintu cyose winjiyemo ukagiha umwanya kiragutunga sinema ni ikintu gitunga umuntu kandi kikagutunga neza nta nubwo ari ikintu cyaguha amafaranga makeya ni ikintu kiguha amafaranga menshi nk'umu wenda ntabwo uramara igihe kinini muri sinema umaze mu mwaka ariko umaze kugaragara mu maproje menshi ni nk'icyo ubona bimaze guhindura ku buzima bwawe ku buryo uvuga ngo kwinjira muri sinema hari ikintu byafashije ubuzima bwanjye ndabona n'imbere hashobora kuzaba heza kubera sinema kera mbara kera nyine uwo mwaka utarageraho nari umuntu usanzwe mbaye mu buzima busanzwe ariko ubu iyo umaze kubona sitari ari ukuntu ugira n'ikintu cy'icyubahiro ugira icyubahiro kandi nabwo ariko iyo ubifite ngayo ubiha umwanya nabyo ukamenya ko ufite icyo cyubahiro ukagerageza mbese niho ufite icyo cyubahiro sinema ni ikintu gishobora wenda ni nk'iyihe miryango yafungutse nyuma y'uko abantu bamenye izina ryawe abantu bamenye mama Sava imiryango yafungutse nkanjye maze kwamamariza ibigo bitandukanye maze kwamamariza ibigo bitandukanye maze kubona nakwinjira henshi ntari gushobora kwinjira mu gihe ntari ndi muri sinema kuko niba nshobora kuvuga ngo ngiye kujya kuri iyi kampani iyi n'iyi tudiringe kuri pibisite iyi n'iyi urumva ni ibintu biba biri by'agaciro umuturage usanzwe ntabwo yahaguruka mu gihe ahantu muri pibisite ariko niba njye nshobora guhaguruka nkavuga ntoki reka ngende ahantu aha nganira n'ubururu niko bisa kose pibisite ndabizi urumva ni ibintu hari aho izina rikuvana muri pibisite nk'urugero ntabwo biba byoroshye gufata icyemezo cyo kuvuga ngo ngiye gukora sinema ndi umuntu ni ibintu bisaba urukundo ruhambaye bisaba kuba ibyo bintu hari ukuntu bikunda cyane izo mbaraga wowe wazikuye byaje ari nk'ibintu bimpungiye ariko maze kubigeramo narigeze kubikunda narabibaransinze n'imirimo isanzwe ngomba kwita ku mugabo ngomba kwita ku bana ngomba kwita ku rugo rwanjye kandi ngomba no gukina filime ngomba kubaho mu buzima busanzwe ngomba kuganira n'inshuti zanjye ibyo byose urabibaransiga ni nk'uko nabyuka njya ku kazi kandi nkagira umwanya wo gusangira n'inshuti zanjye nk'uko mbese ukamenya uko ubitwara niba umugabo mpamagaye ndi muri filime arabizi ko ndi muri filime niba ndi imbere ya kamera sinzi ufate telefone ariko nindangiza kuva imbere ya kamera ngomba kumwita umenya uko ubibaransiga kugira ngo utagira ibyo wangiza umugabo wamaze kubisobanukirwa ku buryo atajya kuhamagara wenda ngo abigireho ikibazo no yes ko nkuba abazi ko ndi kuri seti rwose ntabwo arampamagara mu gihe kikwiye akambaza ngo ageze ku kazi ni uko twageze ku kazi ibyo biba bihagije akazi akambaza ngo akore ikintu wenda reka tugaruke ku buzima bwawe wenda hari ibintu abantu babibaza ngo bavukiye se yanjye navukiye kigali ku gisozi mfite imyaka 23 urumva navutse 1996 ababyeyi banjye n'ubundi bariho baba ku gisozi nanjye ndatuye ntuye ku gisozi ariko atari hafi neza na murugo wenda mama Sava akunda iki mu buzima busanzwe nkunda igitoki akunda n'ubugari n'isombe wenda nk'urwibutso nk'igikumwe wateye mu buto bwawe na n'isaha gikora kikwibutsa ubuto bwawe ni nk'iki tuvuge hari nk'igihe wenda nkanjye ntabwo njya nibagirwa ko kera twaryaga imisigati tukiri abana ibintu wenda byo kwiba imyenda amapera ibintu nk'ibyo ngibyo ni ibintu tuba twaranyuzemo hari n'utundi tuntu umuntu aba yarakoze akiri mutoya nyine yicara nk'ubaka dutekereza akavuga atari ko harabaye niho akaba we nk'ibiki rero hari ibintu bijya bikunda kumva kera
sindi abantu hari abantu benshi cyane ngo nababivuga nanga kumuntu ubwira ngo nyakara hafi nanaka umukecuru w'umunyamurenge twari duturanye ibyo bakunda kumbaza nifashanya uko arahari yirirwa ndira amacucika ari ukubabaje kandi akaza nkabanza kumurega kugira ngo nceceke nyoko wabifataga nk'iki nyoko urumva ko ari nk'igitutsi gikomeye numvaga ari nk'igitutsi gikomeye byangaga cyane ikindi kintu nta muntu wajyaga nyogoshesha iyo atabaga papa niba papa yaragiye adahari muri icyo gihe ntabwo wanyogoshesha niyo ngo papa wawe niwe wakogoshesha papa wanjye kuko yari azi ko hasi yakumbaga kunjye ni nk'iki reka tukiri aho ngaho mu myaka yahashize ni nk'iki umwana wawe abana ari abahungu bose ni abakobwa bose ni nk'iki umwana wawe akora uyu munsi ukavuga ati warankurikije kera nakundaga kugenda ninyonga mbwira ngo kwandika ukuntu nzaba nyine nzaba nk'umuntu ku bintu by'amisi n'ibyari byakaza ariko nkajya mubwira papa mbwira ukuntu nzagenda nimba minisitiri cyangwa mubwira ibindi bintu bitanahuye ariko njya ndeba ukuntu agakobwa kanjye kinyungura umudore ukuntu nzaba minisi warebye nzajya ngenda gutya ukavuga ati aha mpita mvuga ni rwose ntaho ubeshye uri nyoko wenda mu byumvikana wa ufite imyaka 23 ufite abana babiri ndavuga ko washatse ukiri mutoya mu byumvikana kubera iki wihuse narihuse kubera impamvu nyine hari igihe biba ngombwa ko wihuta gushaka bitewe n'impamvu ni ibintu wakuze bikurimo wari igihe umuntu yumva yuko uzashaka akiri mutoya no byaranunguye uretse ko ni ibintu biba mu maraso y'iwacu iwacu umukobwa ugeze imyaka muri famiye yo kwa papa niyo mama umukobwa ugeze imyaka 25 aba yarengeranye ako kuba turashakira 18 19 20 23 yirengeje ubwo ni nk'iki cyabaye wenda ku mugabo wawe mu bana nyine ni nk'iki cyagukuriye kwita wumva yuko hawe uyu muntu twabana tugashaka ni umuntu nakunze cyane bato bwanjye nakunda cyane mbere yuko mubana mwakundanye nk'imyaka ibihe mbasha kubibara twakundanye kandi abatoya kwivumbura biba ari ibintu byoroshye ariko numva abantu bavuga yuko abantu nanone bashakanye ari batoya biba bishobokana yuko barambana n'ubundi iyo ushakanye n'umuntu muri bato mukagira amahirwe yo kubana neza mbese nta cyiza kirenze icyo njyewe n'umugabo wanjye natwe tujya twicara tukavuga tuti rero twashatse turi bato tubyara tukiri bato turenda kurangiza kubyara noneho tukarya ubuzima bw'abasore n'abakobwa ni ibyo ni ukuvuga iyo niyo nyungu muba murimo nta yindi nyungu yindi icya mbere bigufasha iyo ufite umutima wawe bigufasha kwirebera abana bikagufasha kuba wafasha abababaye buri gihe umuntu mukuru ushatse afite imyaka 25 umubwira ngo wakwadokita umwana wimfubyi ukamurera biba bigoye ariko ngiye niba mvuga ngo ufite udukobwa tuyerekana dokita kandi gakobwa arirebe biba byoroshye abantu bato wumva inyuma ushigaje nk'abana bangahe ntabwo mbizi ariko ntabwo barenga babiri ngo ntabwo abizi ngo ariko ntibarenga babiri ni ukuvuga ushaka umwe cyangwa babiri si mbizi uko bigaragara njyewe ukwegereye buriya bari kuri kamera ntabwo bari kukureba neza n'igihe umuntu aba yakuzomunza bakibeshya ko ari kamera iri kubikora ariko ufite ibiro bitari bikeya ufite ibiro 89 uba wumva nyine ari byo wifuza cyangwa uba wumva wifuza kubigabanya ufite umugabo udakunda umugabo wakunda abantu banini cyane urumva tageti ari nk'ijana oya numva nagarukira nawe ambwira ngo uzagarukira aho ngaho ntabwo ngombwa ko wakongera ni izihe ngamba ufite zo kubirinda kugira ngo bitazamuka kuko kuzamuka birashoboka kuko nyine nzarya ariko ariko njye urumva bavuga ngo indyo si yo mbyibushye
izuba ritumereye nabi biragaragara twabize n'icyuye abantu babyibushyenja numva ngo ntago nagiye by'izuba bijya biborohera mu gihe nk'iki ngiki cy'izuba uri mu kazi nk'ubu tugusanze kuri set ufata amashusho uba witwaye ute ukora akazi kawe ukumva biri kugenda cyangwa biba bikubangamiye urakora cyane urakora nicyo mubwira cyo gukunda ikintu iyo ukunda umurimo wawe niyo hasi bimeze gute ni ukuvuga n'ubu wambwiye ati urahagara kuri iri zuba amasaha atatu nabihagara kuko hari aho nshaka ko ishusho yanjye izajya wenda turimo tugana wenda ku musozo ni nk'ibihe bintu bitatu ubona kuba warinjiye muri sinema kuba abantu bamaze kumenya ngo hari maze kugenduka mu buzima iby'amarembe hari aho maze kuva naho maze kugera ari muri sosiyete ari mu kwiyubaka hari aho wenda ni nk'iki cyagutunguye nyuma y'uko umenyekanye cyari witeze cyakubaye ukavuga ati tugeza nundi ugiye kuba umusitari rero hari ibyo gutekereza ko zakoroheranya za musitari izina rikamenyekana ariko ngitangira izina rye iyo rigitangira kuzamuka twarahura kwitirimo amasaka nkabanza nabanje no kugira ubwoba ngenda bikananira nkavuga ntabwo nzabishobora ariko byageze ndabimenyera ndabimenyera umunsi abyese yafu nkamubwira ati ifotora nta kibazo umunsi uhuje nkamuhobera ntwereka ko nta n'ikibazo rwose ariko mbere byarantoye ubwo umaze kubimenyera wenda ukoresha imbuga nkoranyambaga n'iki umugabo wawe aba yumva yiteguye kuba nyine na iyo ufite nk'umugore w'umusitari wabishaka utabishaka nawe mu musitari kuko yagukoze ingamba wabona muri kumwe n'iki nawe uba ubona yarabyakiriye cyane yarabyakiriye